Turi hano muri Yanza, ni muri Nyabugogo, like wegereye gatoya hano kuri Migano, like hari inyubako ihari. Bereke cameraman, bereke. Hari inyubako ihari ishaje yasenyutse, ariko natangajwe no kumva ngo habamo umwana w'umukobwa mwiza wariye umusore amafaranga, noneho umusore akamurogesha urwangara. Njyewe nta kindi cyanzanye ahanga, ni ukugira ngo mbibereke 100% uko bimeze. Cameraman, ntiza kamera, ntiza kamera, mbereke. Dore iyi nyubako niyo umwana w'umukobwa abamo. Ntabwo ngenda kubabeshya. Niba mugira ndababeshya, aba bantu bose uri kubona hano barashungereye. Like reka nze mbanze mbereke neza, mbanze mbabaze. Dore umwana w'umukobwa nguriye hariya, muri kumubona? Kanze mbanze mubereke neza cyane. Dore mwamubonye, dore nguyu yariye umusore amafaranga, none yamuteje urwangaro. Salama wowe, umva wowe, bite byawe? Uyu mwana w'umukobwa hano byagenze gute? Tubwire, duhe amakuru. Uyu mwana Umwana w'umukobwa w'umukobwa. byagenze gute ahangaha? Twumvise yuko hari umuhungu bakundanaga i Kigali, ugasanga yaba yaramuriye amafaranga. Yaramuriye amafaranga. Akaba ariko kumera kuriya. None se kuba yarariye amafaranga nibyo byatumye bamurogesha kuriya? Natwe twabonye biza kuriya nyine, kuko uwo muhungu ntabwo twize kubona twongera kubona bakominikana, bagendana. Karabaye. Noneho motari, uyu mwana w'umukobwa erega wiseka birababaje, biteye agahinda kubona umwana w'umukobwa aba hariya mu nzu imeze kuriya. Byagenze gute? Numvise ngo yariye umusore amafaranga, amurogesha urwangaro. Ayo makuru nawe urayafite? Amakuru mfite ni uko uriya mwana w'umukobwa nyine kumurya amafaranga, ukuntu byagenze, ukuntu byatangiye ubundi, uwo musore yaraje, amaze kuhagera barakundana. Urumva bamaze gukundana, uriya mukobwa nyine akajya amuha ibiceri nyine. Nuko byagenze nyine, nuko yayamuriye. Buriya yari afite n'imodoka. Uriya mukobwa uri hariya? Uriya yari afite n'imodoka. Uriya yari afite ni bari komana nyagasani. Hanyuma biza kugenda bite? Yari afite n'imodoka, uriya mukobwa ari kumenya nawe ayikunda we. Buriya ukuntu byagenze, ashobora kuba yarashaka nk'umusozi kurongora neza. Finale birangira amurogesheje. Oya, ukuntu byagenze, umusore yamurongoye neza nyine. Umusore ashatse kugenda aramubwira ati amafaranga yari amaze kumushirana, atagurisha ya modoka. Noneho amafaranga barayamuhaye gutyo rero, tayari nyine ubwo ngubwo Umukobwa arayarya. Umukobwa ntabwo buriya ari ukumuroga. Buriya ni ibintu byamujemo nyine, atora amashashi, kubera uwo musore nyine yamucitse nyine. Urumva njyewe njya kuza ahangaha bambwiye ngo hano muri iyi nzu habamo umukobwa, umusore nawe ahita agira umujinya aramurogesha, birangira abaye kuri. None wewe uri kuvuga ngo ntabwo ari ukumuroga, ngo ni ibintu byizanye, biriya bintu byakiza? Oya. Buriya urukundo we ntabwo uruzi. Buriya we yarakunze. Arenze urugero. Arenze urugero, kandi umusore w'icyo yashakaga ni ibiceri, kandi uriya yari afite ibiceri. Kabaye. Kugeza Kakuye ubwo wowe. yagurisha Wowe mbwira. Yego, Bimeze niko bite? byagenze. Uriya mukobwa byagenze bite nyine? Tubwire, amaye, tubwire uyu mwana w'umukobwa ubamo hano. Uyu mwana w'umukobwa ubamo hano ngo yariye umusore amafaranga, amurogesha kwangara, bituma ajya kuba hariya muri iriya nzu imeze kuriya. Wowe ibyo iyo nkuru urayizi cyangwa bimeze bite? Wapi, ntayo nzi. Iyo nkuru ntayo uzi? Kabaye. Noneho niko mama, wowe umva, bishobora kuba waba utuye hano muri izi karitsiye, nk'uyu mwana w'umukobwa, wowe niba utuye hano muri izi karitsiye, amaze nk'igihe kingana gute muri iyi nzu? Amaze nk'ukwezi kumwe. Amaze nk'ukwezi kumwe? Yego. None se ntabwo mwagize ubwoba mubonye uyu mwana w'umukobwa aza kuba muri Buriya ntiwakinisha ngo ugiye no kumwegera ngo uhamukure, yagukubita. Hanyuma ngewe ko ngiye kumwegera? Ntabwo uri umwegere ngo agukundire. Nizere ko agiye kunkubita se? Ego komana, genda se n'umwegere urebe, ntabwo ari bugukundire. Natwe twagerageje kumufata aratunanira. None se buriya arya ibiki? Natwe ntabwo tuzi ukuntu abayeho. Amakuru abaturage baduhaye dusanze ahangaha muri Kayanza, ahangaha hano ku kiraro, like mwabyumvise ko uyu mwana w'umukobwa yariye umusore amafaranga, hanyuma umusore amurogesha urwangaro. Njyewe bambwiye ko uyu mwana w'umukobwa ngo iyo ugerageje kumwegera ngo ntabwo ngo akwemerera ko muvugana, ariko njyewe ngiye gukora ibishoboka byose mwegere. Nankubita yankubita, yangira gute nyine, ubwo ngubwo urwishigishiye agira gute? Urwishigishiye ararusoma. Yewe muko, niko muko, yewe. Wowe urinde umamagara. Bite byawe? Urinde umamagara ariko. None se wageze hano gute? Yewe, ngewe ndi Birori. Wageze Birori, wageze hano gute? Wageze Nawe urinde urambaza. Hoya, ngewe nitwa Birori, ngewe nitwa Birori. Byagenze gute? Urambaza iki nyine? Urambaza iki? Nyine byagenze gute? Shaka kumenya inkuru yawe ukuntu byagenze. Byagenze gute? Nyine urambaza iki? Urambaza iki? Ndi kukubaza ukuntu wageze hano. Batubwiye ngo uba hano muri iyi nzu, ngo umusore yakuroze urwangaro, bimeze bite? Wowe urinde uri kumbaza? Ngewe nitwa Birori kuri 77 TV. Wowe witwa nde? Ushaka kubimenyera iki? Ushaka kubimenyera? Shaka nyine kugira mbimenye. Kugira ngo bigende bite? Kugira ngo bigende bite? Kugira ngo mbimenye. Mbwira, byagenze gute? Ni gute wisanze hano hantu? Umugabo, nagiye guhura n'umusore murya amafaranga, none yarandogesheje. Wagiye guhura n'umusore? Murya amafaranga, ariko ubundi nawe uri Wamuriye angahe? Aha, wamuriye angahe? Uri kumbaza iki ubundi? Uri kumbaza? Nyine wamuriye angahe? Mbwira, wamuriye angahe? Ntabwo umuntu umbaza ibibazo byinshi, uri kumva? Nyine uwo musore, ngewe amakuru bampaye mbere yuko nza aha ngaha, uri kunyumva neza? Aye makuru? Bambwiye ko wariye umusore amafaranga, urumva, 12 miliyoni. Ubwo nyine uko babikubwiye niko bimeze. Ubundi urinde umbaza. Ukuri kwawe, nyine ukuri kwawe wowe ni ukuri, ukuri kwawe guhari ni ukuri. Ubundi urinde umbaza. Ukuri kwawe guhari ko ni Nyine urinde ukuhe? umbaza amakuru, Njyewe njyewe nitwa Birori. Nta muntu ujya umbangamira. Karabaye. Nta muntu ujya umbangamira. Karabaye. Ngira ngo nk'uko mubyiboneye, mwese murabyiboneye kuri kamera, umwana w'umukobwa yarasaze, yabaye umusazi, imibiri hanze, byaratokombeye, byara yebawe, yarangiye, inkuru ziragwira. Noneho natahe nyinshi. Yemwe, umva nikomere, uyu mwana w'umukobwa ko nyirukankanye bigeze hariya, buriya mwebwe muturanye bimeze bite? Twebwe se ko tumubona rimwe na rimwe, ubundi ubwo twaranagowe, iyo yaje ni ukuza akaduhindamo ubudehe. Nta muntu ushyira umwana hafi aho ngaho. Ubwo niyo tumubonye duhita dukinga nyine, tukajya mu nzu. Bivuze ngo iyo mumubonye muhita mwiruka? Yego. Ye baba we. Umva nshuti zanjye rero, bavandimwe, twari hano Kayanza, Nyabugogo, hano hafi y'ikiraro, hano mu Migana, hafi y'aho bigishiriza imodoka. Ni ahantu hari ikizu gishaje, habamo umwana w'umukobwa rwose, habamo umwana w'umukobwa, niba baramuroze urwangaro kubera kurya amafaranga. Basore, kubera iki muroga abakobwa b'abandi? Ntabwo mwabikora. Hanyuma se uriya byagenze bite? Uriya mwana w'umukobwa byagenze gute kugira ageremo hariya? Nyine buriya yariye umutipe amafaranga. Urabizi muri iyi minsi ibintu byarakomeye. Ewa, nta kumuhereza, ahubwo buriya biroroshye, biriya ubona ari gucamo. Mbese biriya, kariya ni agasampo kari Buriya petit. biroroshye cyane. Kariya ni agasampo kari toto. Ahubwo inama twabagira, bajye bajya gusenga, Imana ibafashe. Naho ubundi kwirirwa barya abahungu amafaranga ntabwo bizakora, ntabwo byakora. Ko numva bikaze. Nibayoboke idini, bajye gusenga, Imana bari izabagirira neza. Ngayo nguko rero. Ubundi bazasara ari benshi. Mwe byose mwabyumvise, details mwazumvishe, impamvu cyangwa se ingingo nyamukuru yatumye agera hano muri iyi nzu imeze gutya mwabyumvise, ni ukubera kurya amafaranga y'abandi. Njye ndi Mr Birori, 77 TV, Kayanza, Nyabugogo.